Amen. Tugiye gusengera abarwayi. Urarwaye, uraribwa, urwaye umugongo, urwaye munda, urwaye amaguru, urwaye amaboko se ahantu hose umva urwaye. Rambika ikiganza mu kwizera. Haleluya. Rambika ikiganza mu kwizera dusengane. Kugakire kubohoka. Uraryama karoti bikuni gafata mu ijosi. Dutwika abazimu n'abadayimoni. Ayo mahembe bakoherereza ashe mu isuri rya Yesu Kristo. Yesu uri mwiza. Tugiye gusenga rero uragenda ukoze ikiganza kurya. Yesu uri mwiza. Tugiye gusenga. Jambo ry'Imana rivangwa ikuzimu nta mirimo nta migambi. Ngo niyo mpamvu abantu bagomba guhora biteguye kandi bezwa. Mu izina rya Yesu, ambika imbaraga baguye. Wongere ubabyutse bakure mu isayo z'ibyaha, bakure mu gahinda gasaze. Mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu. Urakoze uri umwami mwiza, urakoze uri umwami mwiza. Haleluya. Yesu shimwe. Bahunga. Nana yawe Yesu we. Sabo kase noge. Yegona yawe. Nakumbana yawe Yesu we. Ya tumutaramira guge neza. Yesu we. Turaheza kandi neza. Iyo nzu y'inzozi zawe yitirimo neza amabati akorwa n'uruganda Salama Mashini, n'uruganda rwakorera amabati y'ubwoko bwose mu mabara 28. Rubakorera amabati arambana umucyo, gukomera byo niturushanwa turayoboye. Kubw'ibyo rero, abifuza gukatisha amabati ibisenge by'inzu zanyu, inzu zo guturamo, amashuri, amavuriro, insengero, inzu z'ubucuruzi, abifuza imireko ifata amazi y'imvura avuye ku mabati, abifuza imifuniko y'amabati, nimutugane mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Gasabo, utambitse ibumoso bw'umuhanda wa Hawuze umurenge wa Jabana. Ku bindi bisobanuro, mwamagara kuri 07/8/34/84/77 cyangwa se 07/09/93/32/28/28. Kubatwara amabati menshi kandi tubafitiye imodoka ibatwaza. Bakiriya bacu beza, turabashimira uburyo mwahisemo matera ya Relax Foam na Dada Mattress. Turava mu bwiza tujya mu bundi. Uruganda rwanyu rwabakoreye indi matera nziza, uryama ukavimvira, ukarota neza, ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi, ariyo Rose Foam. Kubifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu, mwadusanga mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Gasabo, uzamutse umoso bw'umuhanda wa Hawuze umurenge wa Jabana. Abifuza kugura kuri detaye ni nyarukire hirya no hino mu gihugu mu bazacururizwa matera. Mwaduhamagara kuri 07/8/64/98/28. Kubatwara matera nyinshi kandi tubafitiye imodoka zibatwaza. Nibyo, kuryama neza siko kuruhuka, ahubwo biterwa naho waraye. Inyungu zo kuryama no gusinzira neza nuko bigufasha kubyuka n'imbaraga, bityo bikagufasha gucyura umubyizi. Aha niho umushoramari yabyizeho neza, abo bakira inzu nziza ibereye abasirimu nk'amwe, ariyo Emirates Apartment. Tubafitiye amacumbi meza, ibyumba byagutse, aho uva muri shambure ukicarira kuri bariko wiyumvira akayaga gahuha neza, ari nako unirebera ubwiza bw'umurwa mukuru w'u Rwanda Kigali, aho mushobora kuraramo umunsi umwe kugeza mu minsi mwifuza. Ni inzu zirimo ibyumba byiza, dushe zirimo amazi ashyushye n'akonje, naho gutegurira amafunguro mu gikoni cyiza kirimo firigo n'ibindi bikoresho byiza byo muri kuzine zigezweho. Tubafitiye kandi na interineti mu byumba byose. Abava mu mahanga mwifuza gusura u Rwanda cyangwa kwakorera imirimo itandukanye, ntimuvunike. Aho muri buze mubaririzaho muri bucumbike, oya, mufate izi nimero 07/09/93/90/23/56. Nimuduhamagare tubayobore cyangwa mutwandikire kuri WhatsApp kuri iyo nimero. Kubageni namwe nyuma y'ubukwe mushaka kuruhuka n'abandi bose mubyifuza, nimudusange mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Kicukiro, mu murenge wa Kagarama, umanukiyeho bita kuri Tekira, mu Muyange. Ni kuri kaburimbo haruguru icyapa cyanditsweho Milk Zone. Abava mu mahanga namwe mutuye mu gihugu cyacu, muhawe ikaze, nimudusange tubasanganize urugwiro. Yaguhuge neza, nakugabira mu mutaramira guhuge neza, ayo mashi yawe amutaramira guhuge neza, yamukomere badayimoni barahiye, Yesu wacu mu mutaramira guhuge neza, mugabo w'intwari mu mutaramira guhuge neza, tamura uko abigenza mu mutaramira guhuge neza. Yeah,
ayo mashi Yesu amashi yabagewe amashi iteraniro amashi yabagabo izo mpundu Yesu izo mpundu zose izo mpundu Yesu zakire unezerwe nezererwa Yesu wena yawe Urabikora dore marayika wawe aje mwiteraniro dore mwuka werukiza manukiriye ahantu tugiriye imbabazi kubukiza ibyaha uri mana bagabo babihamye babyeyi mubihamye tugira uko muhihe tuvuga imana nziza mana yitwa rubasha Tagoni, ishobora byose, mana itabura uko igenza, kinzira mu kidaturwa, imana y'urukundo, mana imbabazi nyinshi, mana yuzuye ubuntu, impuhwe n'urukundo, uri mana, uri mana n'ukuri, uzi uko mbivuga, birandeze Yesu, uri mana. Tuguhaye mani dukiriza umuntu na kiguzi dutanze mani duha kubyara mani dutuze ikigari tugaburira mani tambika neza mani giturengera turi hagati y'abanzi wowe ukaturinda abarozi baroga batongera batanga ibiguzi byinshi wowe ukaturinda Imbazwa, imbazwa, uri mana, ukazi kacu, watubereye imana, bana baku mashuri, wababereye imana, abadamu bacu, wababereye imana, abagabo bacu, wababereye imana, imiryango yacu. Waribereye imana itorero ryawe waribereye imana tugukomeye amashi turabyibutsa Yesu sawa komera himbaz Uri mana, naguri bayari, naguri asera, naguri tagoni, uri mana, nyamana, uri mana, uri mana, jewe ndabihamya, nujuburu kujenza, ubushobora byose, jewe narakubonye.
reka rero ni munyemere nubundi dusenga imana twinginga imana kugira ngo ibane natwe wewe wacitsi ndaje ukajya mu ntege nke ngiye kugusengera kugira ngo amaraso ya Yesu Kristo yongera kugarukeho wakongera ukagira ibihe byiza birashoboka ikoranabuhanga ntago rizavaho ntibizakunda ahubwo nukuryirinda ukagerageza kuryiyaka kujya kure ikoranabuhanga bizagufasha gutuma utabasha kunanirwa mu bwonko niyo mpamvu rero usenga ukumva birabishye mbese ukumva ntugifashwa n'iby'Imana urasoma bibiliya ntumenye ibyo ari byo uragira ngo nimva aho uri gusoma nyamara bibiliya n'umutuvura bibiliya n'umutukiza imitima n'ubugingo ikiza indwara z'uburyo bwose ntabwo rero abantu bakizerera muri bibiliya ntibakizera ijambo ry'Imana kubera iki komedi byenda gusetsa bira hanze amatiku kuri YouTube gutukana no guserezanya mpangara nguhangare nibyo abantu bagiyemo ariko wowe mu Kristo ndakubwira ngo nubushaka kugira ibihe byiza by'umwami Yesu tandukana nibyo niyo mpamvu abantu benshi barasenga ntibasubizwa niyo mpamvu abantu benshi barwaye indwara z'abadayimoni zitava mu mibiri yabo abadayimoni barazikutse bavuye mu marimbi bava mu nyanja bava mu bihuru baraza binjira mu byumba by'abantu binjira mu mitima y'abantu abantu bararyama abadayimoni bari mu nzu zabo mu byumba byabo muri parafi ibintu birara bigenda byirukanka ujya kumva ukumva ibintu by'imisenyi biriho biramanuka ku mukunzu yawe urabyumva ku mabati mbese wahuye n'uruva gusenya akubera iki kubera ko wagiye mu ntege nke warivanze bibiliya tubwira muri Hoseya ndumva ari muri Hoseya hari umugabo witwa Efraim ngo yivanze n'abanyamahanga ngo bamumaramo imbaraga atakaza agakiza atakaza ibyiringiro atakaza amahoro y'Imana amahoro Yesu atanga nyamara ngo ntagira akagero kandi ntarondoreka niba rero nawe ushaka ibihe byiza hari byo uri bwigomwe kwigomwa n'ibyo byonyine biragufasha kugira ibihe byiza kwigomwa n'ibyo biratuma urasenga Imana ikakumva uve mu mihango y'amadini mwakuriyemo mwabyirukiyemo uko wabyize usenga bigira ko ariko gusenga n'uburyo bushya n'ubundi buryo kandi wasenga udafite ubusabane n'Imana kugira ngo ugirane ubusabane bw'Imana n'Imana rero n'ukugabanya ibyo bintu byose byari bikunanije dusenge we waguye fata ku mutima wawe n'ushaka unafate ku bwonko bwawe tugusengere mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutwari izina rifite imbaraga uri umwami mwiza kandi uri umwami w'amahoro twumvaga indirimbo abantu bahanze bari mu bihe byiza isi itarabakamura iterambere itarabakamura YouTube na Facebook na WhatsApp ibyo byose bitaraza ngo bitware abantu imbuga nkoranyambaga zose abantu bazirundumuriyemo bituma Satani abamaramo Kristo bituma Satani bakamura ndabasengiye kugira ngo bagirire neza ndirukana kavuyo n'akajagari kari mu mitima y'abantu ndirukana akajagari kari mu bwonko bw'abantu abasimu n'abadayimoni batereye abantu mu ikoranabuhanga mu izina rya Yesu wongera wegera abantu bakundisha iby'ijuru bakundisha ijambo ryawe bakundishe gusenga bakundishe kwezwa bakundishe kwihana izina rya Yesu ubafashe kandi ubiteho ubabere Imana ubabere byose ubayobore ku manywa na nijoro nk'umuririmbyi aririmbye mu izina rya Yesu basure baryamye basure mu ntekerezo ubereke ko turi abashyitsi n'abimukira nyamara Satani arimo arashakariye kurimbura abantu umunsi kundi turapfusha abantu badakijijwe nyamara umuntu upfuye adakijijwe ntago azajya mu ijuru nubwo hari abanyamadini bapfundikanya ngo barasengera uwapfuye nyamara ubugingo bw'umuntu ni ugomba kubugiramo uruhare akiriho agihumeka fasha abantu rero kugira ngo be gutekereza bitazabahesha ubugingo gukizwa ni umuntu ku giti cye ntabwo umuntu bamusengera kubera ko yapfuye kugira ngo ababarirwe ibyaha oya jambo ry'Imana ravangwe kuzimu nta mirimo nta migambi ngo niyo mpamvu abantu bagomba guhora biteguye kandi bezwa mu izina rya Yesu ambika imbaraga baguye wongere ubabyutse bakure mu isayo z'ibyaha bakure mu gahinda gasaze mu izina rya Yesu urakoze Yesu urakoze uri umwami mwiza urakoze uri umwami mwiza haleluya Yesu shimwe icyubahiro kibi cyawe twese dushoboze dukeneye imbaraga zidushoboza kwezwa no kunesha zidushoboza kugukiranukira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen tugiye gusengera abarwayi urarwaye uraribwa urwaye umugongo urwaye munda urwaye amaguru urwaye amaboko se ahantu hose wumva urwaye rambikaho ikiganza mu kwizera haleluya rambikaho ikiganza mu kwizera dusengane kugira ngo wakire kubohoka uraryama karoti bikuniga fata mu ijosi dutwika abazimu n'abadayimoni ayo mahembe bakoherereza ashe mu izina rya Yesu Kristo Yesu uri mwiza tugiye gusenga rero uragenda ukoze ikiganza kurya ukimura ukijyana hirya no hino ubundi wizere Yesu ni umwami Yesu arakiza yaduhaye ubutwari yaduhaye ubushobozi bwo kwirukana abazimu n'abadayimoni haleluya mu izina rya Yesu Kristo turasenze dusengeye abarwayi baruhijwe n'umubiri bararibwa bararushye bararemerewe dayimoni ndagutwitse mu izina rya Yesu va muri ubwo bwonko abarwayi umutwe abaribwa umutwe udakira umutwe uteza iserera abadayimoni bateza iserera abadayimoni bateza igicuri abadayimoni uburyo bwose batuma umuntu yumva aremerewe
wawe mu mutwe akajagari kose k'abadayimoni ndagatwitse imyuka mibi y'abarozi imyuka mibi y'abapfumu imyuka mibi y'abacwezi imyuka mibi y'abarangi imyuka mibi y'abakonikoni imyuka mibi y'abatongera imyuka mibi nyabingi amahembe byose bishye mu izina rya Yesu dayimoni va mu mibiri y'abantu soka ndagutwitse ndagutwitse umva muri iyo mu izina rya Yesu soka rekura umatwi abadayimoni bongorera abantu babwira kwiyahura abandi bakabwira ko ntacyo bazageraho imyuka y'urucantege ndayitwitse mu izina rya Yesu dayimoni rekura va mu matwi soka mu izina rya Yesu Kristo dayimoni rekura amaso barwaye amaso bakire abumvaga barya abumvaga baribwa bakumva ibintu bimeze nk'imisenyi dayimoni soka muri ayo maso cya mu izina rya Yesu rekura amazuru dayimoni urahiye dayimoni wasenezite dayimoni uteza gripe zakira soka mu izina rya Yesu dayimoni rekura barwaye amenyo bakire dayimoni soka mu izina rya Yesu imyuka mibi ndayitwitse rekura ijosi rekura ibikanu abaribwaga nibakire nibumve neza nibumve kuboka nibumve gukira mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu twageze mu gatuza wowe uribwa mu gatuza urwaye umutima se urwaye kanseri se urwaye ibibyimba mu mabere wumva ufite imisonga mu mabere wumva uribwa imyuka mibi yaradutse iteza bashiki bacu kanseri iteza bashiki bacu ibibyimba byo mu mabere wowe urwaye fataho wowe urwaye umutima fata ku mutima dukubita abazimu dukubita imyuka mibi yo mu bisekuruza imyuka mibi pepu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware mwami nsengeye abarwaye agatuza nirukanye imyuka mibi dayimoni watatse ubuhumekero dayimoni watatse ibihaha dayimoni watatse umutima ndagutwitse mu izina rya Yesu dayimoni wa kanseri dayimoni ibibyimba va mu mabere y'abashiki bacu va mu mabere y'ababyeyi mu izina rya Yesu Kristo aya mabere afite umumaro yonkeje abana twara yonse amafite umumaro soka va ku nkongoro z'abana ndagutwitse mu izina rya Yesu abaribwa nibakire abari bafite nk'ibibyimba bisoke bishye mu izina rya Yesu dayimoni urahiye mu izina rya Yesu Kristo bihani bezima batahumeka neza bahumeka baribwaga nibakira bumvaga imisonga nigende mu izina rya Yesu dayimoni rekura umutima ndagutwitse dayimoni utuma umutima utera cyane ndagutwitse soka mu izina rya Yesu rekura imitsi rekura inyama rekura amaraso rekura uruhu soka mu izina rya Yesu twageze munda wowe uribwa munda hakaba nayo igihe wumva ibintu bigenda byikoza hirya no hino bigenda bijya hirya no hino nawe usambanywa n'abadayimoni iyo myuka mive mu buzima bwawe myuka mibi y'abakurambere ishye mu izina rya Yesu nyabingi bitega bike mu izina rya Yesu Kristo dayimoni rekura va muri yonda abarwaye munda nibakira dayimoni uteza ibibyimba munda soka mu izina rya Yesu dayimoni wibasiye abakobwa ndagutwitse wibasiye abadamu bakarwara ibibyimba munda ndagutwitse mu izina rya Yesu soka muri nyababyeyi soka mu mubiri wabo soka imyuka mibi y'abacwezi imyuka mibi y'anyabingi bitega imyuka y'abarangi imyuka y'abaterekera imyuka y'abatongera ndayitwitse mu izina rya Yesu dayimoni vamo urahiye soka mu izina rya Yesu Kristo abaribwaga nibakire dayimoni wataka imyanya y'ibanga ndagutwitse ama infection yose nashe nasoke dayimoni utezi izo ndwara sha mu izina rya Yesu twageze mu mugongo urwaye umugongo utunama uribwa dayimoni rekura umugongo urahiye mu izina rya Yesu va mu rutirigongo abatunama gabuname abaribwaga bakire mu izina rya Yesu dayimoni rekura imitsi tembere neza soka mu izina rya Yesu ndagutwitse va mu mibiri y'abantu sohoka mu izina rya Yesu dusenge tumanuke ingingo zose tumanuke amaguru tumanuke ahantu hose uribwa niba wumva ibintu bikuzomba bimeze nk'imisumari hari abakandagira bakumva bari kubabara hari n'abumva umuriro waka mu birenge fata ahantu hose hakurya tugende dusenga kandi wizere mu izina rya Yesu dayimoni rekura va muri ayo maguru va muri ibyo birenge soka dayimoni uteza uburibwe dayimoni uteza paralize dayimoni wataka imitsi rekura imitsi abaribwa nibakira dayimoni urahiye imbaraga mbi zose z'umwijima zigenda imbaraga mbi zose z'abarozi z'abakonikoni dayimoni urahiye rekura ibyo birenge ndategura imitego itezwe ku buzima bwabo nibakira nibumva ubuzima nibumva amahoro abaribwaga nibakira bumvaga ibibagendagendamo byose bigende mu izina rya Yesu dayimoni uteza indwara zo mu isi y'imperuka sha mu izina rya Yesu rekura amavi abaribwaga amavi nibakire dayimoni
daimoni wa paralize, daimoni wa fashimitsi, ndagutwe tsure kamara satembere neza, soka tembere neza, mu izina rya Yesu Kristo, mana girira abantu bawe neza, ndirukana abazimu na badaimoni bateza diabete, daimoni wa diabete ndagutwitse, daimoni wa diabete ndagutwitse, soka mu izina rya Yesu Kristo, daimoni wa diabete shasha mu izina rya Yesu, sha mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kristo, abarwaye diabete nibakire, abarwaye umuvudu kwa maraso bakire, abarwaye sida bakire, abarwaye hepatite B bakire, abarwaye hepatite C bakire, indwara zose zo mu misi y'imeruka ziterwa na badaimoni ndatukunda twitse ndatwitse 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 umubiri wose daimoni soka pfufunuka mova mu mazuva mu byumba by'abantu soka amyuka miwe urahiye mu izina rya Yesu urakoze Yesu icyubahiro ni kibi cyawe haleluya Yesu ni mwiza icyubahiro ni kibi cyawe ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amasaha yagiye turi buze guhurira ku